Un poco cualquiera, acá atrás ya no escribí lo que nos llama firme ni algo de acá. Ah. Ya yarazwi yari umuntu usetsa tukajya tubwira abanyine bameze nka yaka batandukanye, ariko yaka ari umuntu nyine uzwi buri muntu wese yakwifuza kureba, cyane cyane abantu b'urubyiruko. Mwagendaga muhura mu tuntu n'utundi hano kumwakira twamwishimira cyane. Ikibazo ni amasiteti ni manini manini cyane ku buryo no kuba twanamubona byaza dufata iminsi aza duhuriye mu makwe mu maparisi, hari umuntu wapfuye ariko kuvuga ngo twabona nabyo byaba ari impanuka. Cyokora kuko ari umusitari aramutse akomeje biriya bintu akora, nanigihe twagira amatsiko yo kujya kumureba, byo ntago Amerika izamworohera bya bindi 100% nk'umuntu usanzwe. Kuko yaka uburyo ateye asa nkaho, ntago ndi buze kumuvuga nabi cyangwa neza kuko biterwa n'umureba. Njyewe utanywa inzoga nshobora kumureba nkavuga nti yaka yarasayishije. Hari uwamubona abasangira akavuga ati yaka ni umujama n'ibintu bisanzwe, but kuba yaza hano muri iki gihugu anywa inzoga nk'uko azinywa aho ngaho byaba bisa nko kwiyahura nyine, kwa kundi umuntu yambika umugozi ariko atarasunika cya kintu ahagazeho, kubera ko keretse nanywa ntatware. Aramutse anyweye agatwara bwo nta n'icyumweru yamara muri Amerika, kuko usigaye usanga nk'umuntu mukuru ntazi Icyongereza n'Ikinyarwanda ashobora kukivaho, ugasanga nk'ijambo avuze ari muri I know yes you see, mbese ibintu byose ya akantu kose umubwiye ya akantu kose umubwiye ya ntari kukumva, ntakeneye no kubaza, ahubwo ari muri ya yes. Wamuneye mara ugenda agombwira uko yari ari kuvuga, mbese ashatse kwereka wa muntu ko yumva ariko ntiyumva. Ariho uzasanga umwana w'imyaka 5 uba mu rugo rurimo ababyeyi baje inari bakuru bakuze, umwana atazi ngo umwuko ni iki. Ntuzongere guhangayika ngo igikoresho cyawe cya elektronike cyapfuye. GB Group Electronics ni igisubizo kirambye. Bagufitiye ibikoresho kabuhariwe mu gutahura ikibazo telefone yawe ifite. Abatekinisiye baho ni abahanga mu gutera ama IC charger, touch IC, CPU ndetse no mu gukora mudasobwa. Ubwoko bwose bwa telefone barebaho kandi ikaba nzima. Wikongere guhangayika rero kuko tugufitiye accessoires zose ku giciro cyiza. Tugufitiye ibirahure by'ubwoko bwose bwa telefone. Ikirenze kuri byose, umutekano w'ibyo byawe ni wose. Ushobora kuduhamagara tukagusanga aho uri, tugasuzuma telefone yawe, byaba ngombwa tukayihakorera. GB Group Electronics bakuzaniye kazi ni kazi. Kuri wowe ushaka serivisi zo kwihugura gukora ibikoresho bya elektronike cyangwa kubashaka iseta yo gukoreramo, tugane ubinzobere mu mezi atatu gusa. Gura telefone wacu tuguhe garanti. Dukorera Remera mu Giporoso. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0788 44 69 69 36. Kuri episode zacu iniyo ni ni yindi episode tujyanye ibwota masimbi. Ubu ngubu nanone tukaba turi muri USA. Nkunze kujya kugira gutya nkagira gutya nkaganira n'abantu batandukanye bari muri USA. Uyu munsi kuri cameras X Large muri kubona Yvonne. Yvonne, reka ngo ikaze kuri X Large. Umeze neza? Meze neza, murakoze. All right. Abantu baraza kuza kwibaza ati Yvonne tujye kuganira gute, tujye kugona kuri byinshi bitandukanye. N'umwe mu bantu b'abanyarwanda bari muri USA bavuye hano mu Rwanda, hanyuma hari byinshi twifuje kuza kumenya kuri we, n'ibindi byinshi twifuje kuza kumva bitandukanye kujyanye na Amerika muri rusange. Amerika ibafashe gute? Akavura karagwa muri winter, summer yararangiye, bimeze bite? Aho Amerika idufashe neza, imbeho ni ibisanzwe nkuko tubona muri winter. Hano iwacu ho itangira itinzemo gato, ntabwo harakonja ugereranyije n'ahandi, ariko tumeze bo, twarayimenyeye. Uri mu iyihe state? Texas. Texas. Yes. Ariko iyo uvuze Texas, Texas kugira ngo sije nimba ari Houston, nimba ari Houston na zanu, nimba ari amakomine, nimba ari ama district, nimba ari ibiki? N'amasiri. Nimba ari ya district cyangwa se province, nta nibyo nzi, ariko gusa ni siri, mba muri siri ya Dallas. Dallas. Yes. All right. Hanyuma noneho Yvonne turi kuganira ni umuntu umaze imyaka ingahe muri Amerika? Nagiye 2016, imyaka irindwi nayujuje mu kwa cumi. Kuva wagenda muri 2016 wari wagaruka mu Rwanda gusura cyangwa se wari wagaruka muri ibice bya Afurika?
Naragarutse 2021 umwaka uri kurangira na 2022 umwaka uri kurangira. Ano no, muri 2021 kurangira na 2022 iri kurangira. Ano muri Afrika iyo umuntu yumvishije uvuga ngo 2020 2020 ahita agira ngo ni ibintu byo kwirya. Ari umuntu wundi wambwiye ngo muri Amerika noneho wibeshye ukavuga ngo ni 2021 ngo noneho bya bibindi bintu. Ya biterwa na accent iyo bakoresha bikanaterwa nuko babivuga. Uvuze ngo 2020 ntago babyumva, bahita babyumva ukundi kuntu. Rero kuguma twumva babikoresha natwe bitabidufata, nta wundi mwirata usaba wirata mu kuvuga. All right. Hanyuma noneho Yvonne, ntabwo tugeze tumenya profile yawe wenda mu buryo burambuye, nimba atari ibanga Yvonne ni Yvonne, utubwire nimba amazina yawe yombi, utubwire na nimba Yvonne akiri umukobwa cyangwa se nimba Yvonne ari umumama, kugira ngo naga profile kugira ngo uri kureba wenda amenye Yvonne. Okay, murakoze. Nitwa Yvonne Mugabo. Kubanza twaturanye banzi kuri Yvonne Nizeyimana. Yvonne Mugabo narigiswa amaze gushyingirwa. So nitwa Yvonne Mugabo, ndi umugore ufite umugabo umwe n'abana bane, abakobwa babiri n'abahungu babiri. Ndumva waragize umugisha, urumva ukuntu wabyaye ibitsina byombi kabiri kabiri cyane. So ni ukuvuga ngo uvuze Imana ntakitakoze. Niko biri. Amen. Hanyuma Yvonne wavuye mu Rwanda muri 2016, wari utuye hehe mbere yo kujya muri Amerika? Nari ntuye mu nkambi ya Gicumbi Gihembe. Ubwo rero kuva abantu bahise babyumva ko ari mu nkambi ya Gicumbi Gihembe, ubu tayari barahita banatangira bumva ukuntu bimeze. Umaze imyaka yose uri aho ngaho. Baturanye bose baze bandebe. Ni ukuvuga ngo yakamwana ubu uramuzi bien. Yakandamuzi umuzi nk'umustari, kuko kuva kera yakataragera no kuri bino bintu by'amafilimi nyarwanda yakarazwi. Yarazwi, yari umuntu usetsa, tukatujya tubwira abanyine bameze nka yaka batandukanye, ariko yaka ari umuntu nyine uzwi, buri muntu wese yakwifuza kureba, cyane cyane abantu b'urubyiruko mwagendaga muhura mutuntu n'utundi. Yaka ari mu bantu hano mu Rwanda batanga ibyishimo, bakanatanga ibyishimo iyo ngiyo muri Amerika. Ndakeka mumukurikirana icyakora abantu nyine ni umuntu usetsa abantu, ushimisha abantu, unezeza abantu, abantu baramukunda ari benshi cyane. Ariko afite ikibazo, arifuza kuzaza muri Amerika mu minsi mike hano turamusengera ashobora kuzaza. Muba mwiteguye kuzamwakira gute iyo ngiyo mw'abantu mwabanye Gicumbi mu nkambi? Yakamwana aramusaje nkurikije imyaka amaze abivuga. Yaka yatangiye kuvuga ko yenda kuza, maybe natwe aribwo turi kuza, atarajya muri bintu bya Asia. N'ubundi yarabivuga ko yenda kuza, ariko hano kumwakira twamwishimira cyane. Ikibazo ni amastate ni manini manini cyane, ku buryo no kuba twanamubona byaza dufata iminsi duhuriye mu makwe mu maparis, hari umuntu wapfuye, ariko kuvuga ngo twabona nabyo byaba ari impanuka. Cyokora kuko ari umustari, aramutse akomeje biriya bintu akora, nanigihe twagira amatsiko yo kujya kumureba. Ariko kuvuga ngo twamwakira, ntabwo azana Texas ko ajya abivuga, nibagiye state ajya avuga. Kandi iyo state kuva aho dutuye kugera iwacu byibuze amasaha 18 ku modoka, ku ndege amasaha 4. Ndumva ari kure cyane. Hanyuma se wenda nk'umuntu wenda wagiyeyo kandi mukaba mwarigeze kubana inaha, ukaba uzi ubuzima bw'iyo ngiyo ubufiteho na experience cyane, tubwire yaka iyo umurebye nk'umuntu uri kwitegura kuza iyo ngiyo. Ejo bundi yavuye ahandi bita muri ndahibagiwe ahantu ajya tubwira bajya bajya kureba dosiye yaka ni muri OIM muri OIM. Oh, muri komu byagiwe kiri gutangira. Tubwire ni iki yakagomba kumenya ubu ngubu nk'umuntu ugomba kuza, kuko abantu benshi iyo bavuze baravuga ati yakase ubundi muri Amerika azahashobora n'inzoga, yakazahashobora n'imibereho, yakazahashobora gukora, mbese ibintu byinshi. Wowe uramuzi, ni umuntu mwabanye, ni umuvandimwe wawe 5 kuri 5 mwabanye hano hamwe, uramuzi
niki agomba gutangira kwitoza hakiri kare ubu ngubu? Yaka nkurikije uko ameze byo ntago Amerika izamworohera byawe ndi 100% nk'umuntu usanzwe kuko yaka uburyo ateye asa nkaho ntago ndibuze kumuvuga nabi cyangwa neza kuko biterwa n'umureba njyewe utanywa inzoga nshobora kumureba nkavuga nti yaka yarasayishije hari uwamubona basangira akavuga ati yaka ni umujama n'ibintu bisanzwe but kuba yaza hano muri iki gihugu anywa inzoga nk'uko azinywa aho ngaho byaba bisa nko kwiyahura nyine kwa kundi ubundi yabi ku mugozi ariko atarasunika cya kinahagazeho kubera ko keretse nawe ntatware aramutse anyweye agatwara bwo nta n'icyumweru yamara muri Amerika aramutse anyweye akajya mu kazi nta n'icyumweru yamara muri ka kazi bizasaba ko nyine aba ari umuntu uzagira abandi bantu bafatika bo kumugira inama batari mu kigare nk'icyarimo kuko niba akomeza kumwogeza ambwira ko ibyo akora ari byo yagakwiye kubakora ntabwo Amerika nyine izamubera neza gusa ntawamenya Yesu ahindura amateka n'igihe wajya kuba ukabona arahindutse cyane gusa agarutse nka kuriya meza kuriya tumubona aho ngaho nuko twe tumuzi mu nkambi afite nabyita nka kangahe sera ni nk'icumi ku ijana kuba yayibamo byibuze imyaka ibiri none se Yvonne iyo usubiye inyuma ukareba yaka ukamureba nk'umuvandimwe wanyu wenda tuvuge nka musaza wawe nka mushiki we ubwo ngubu urumva mwarabanye mwaraturanye dosiye mwagiye mwaplika rimwe ariko we akaba ari ahangaha iyo mwicaye sometimes wenda mwahuye ari kominote y'abantu bari bari inaha ubwo ndavuga abantu bari bari igicumbi ariya mu nkambi iyo mwicaye mwahuye muri kuganira bimwe na rimwe ntabwo mujya mugira gutya ngo muganire kuri yaka muvuga ati yaka kweri Imana imubabariye nawe yazaza tukaba turi kumwe ntabwo twabura kubiganiraho kuko yaka ni umusitari nk'uko twatangiye tubivuga anytime niyo twicaye kuri TV ujya kubona ukabona ikiganiro kiraje gitusa kuri extra TV akenshi niwe muntu wa mbere mugira kenshi nabariya bakobwa bagiye bazaho banda ariko yaka kuva maybe 2019 2020 no gukomeza yes mwarimu mufite ari guhitinga igihe bavugaga ko yakoze ubukwe ukuntu kuba icyo gihe rero tugenda tubona amavido ye buri segonda yaje avuga ko yafunzwe yafunguwe ibiki n'ibiki yarwanye yakomeretse turabibona yakatumuvugaho ntago nta muntu wajya kuvuga ibintu by'abastari none navuga abantu b'impunzi ngo arenge yakaza kuri top nta n'umuntu ujya mu mafilime ya Asia cyangwa se mbese akantu kose ugiyemo yakagaruka n'ubundi ari hejuru kubera ko yaka ni umuntu twe turamuzi na mbere nk'uko nabikubwiye twe tumuzi mbere y'uko aza kuri ku matv rero yaka ni we muntu abantu bareba buri gihe ntaburi icyo batahana baseka ntabwo bishoboka ko wataha udasetse alright so ni ukuvuga ngo byanze bikunze urumva urukundo murarumufitiye urukundo n'ubundi afitiwe hano mu Rwanda urukundo afitiwe kuri izi mbuga nkoranyambaga namwe murarumufitiye nk'abavandimwe bwiwe uko biri kose ni ugukomeza kumusengera umuvandimwe yaka tukazagira gutya rimwe tukabona nawe yuriye indege kabisa inzozi zikaba impamo cyane cyane yaka nta muntu utamusengera rega yaka nubwo akora biriya ntacyo atwaye yaka se ko ntawe yahemukiye nta muntu wazana ngo ashinga agatukesha aravuga ngo yaka yankoreye kino kibi rero kuba usibye na yaka na buri muntu wese uri aho ngaho wese twabanye kuri kariya gasozi n'abambutse bakabajyanira baba bajyanye imahama bose iyo tugize amahirwe yaba ari uwavuye mu nkambi y'ibyumba yaba ari uri mahama yaba ari uwavuye ku kibuye yaba ari uwavuye ingarama muri Nyabiheke yaba ari abavuye mu zina nkambi zindi uko azi umeze kose biradushimisha aho umwana umwe yaba famiye yose aba bakecuru aba basaza nta kintu cya mbere kibaho cyiza nko kubona umuntu wawe aretse kwitwa impunzi akajya kubaka ubuzima bushyashya kuko ubuhunzi twabayeho imyaka myinshi cyane ya alright nuko nguko hanyuma noneho tugaruke kuri Yvonne ugeze muri Amerika utangira ubuzima muri Amerika niwe niho wakoreye famiye urugo cyangwa n'ubundi wavuye muri Afurika ufite umuryango navuye muri Afurika mfite umwana umwe n'umugabo
Okay. So urugwango abandi bo bavukiye muri Amerika urugwango ngo ubwo ni abanyamerika by birth. Yes, naje uwa kabiri mutwite mubyarira hano maze hano amezi abiri gusa gukomeza gutyo abandi bose ni abanyamerika ariko nubwo natunakenda bune yabaye umunyamerika kuko yabonye ibyangombwa. Okay. Hanyuma Yvonne, ubuzima se bumeze gute? Akazi bite? Ubwo ku muntu uba ugiyeyo nk'aho umaze imyaka irindwi wenda uwo uje vuba hari ukuntu raka wenda baba bamureka kugira ngo ashakishe. Wowe akazi ka buri munsi ni akahe ubu ngubu? Ubu rwana nako hano mu Rwanda tuba duhari tuba dukora ibintu nk'ibi ngibi kenshi tukajya kuri izi mbuga aho muri Amerika abanyarwanda ni benshi ariko nitujye tubabona mwicara hasi ngo mukore contents n'abanyarwanda bari iyo ngiyo mujye muduha story muganire tubone tubabone muri gutera story aho ngaho bimeze gute ko kandi nabyo abantu baba babikeneye. Usana mbaje ibibazo bibiri ku kazi nkora niho ndi buhereho ndi umutaxi woman nkora ibyo bita uba yuba ndatwara abantu nyine okay. Niko kazi nkora ka buri munsi ngiye kamaramo hafi imyaka itatu. Kuri abo banyarwanda rero ugana content abantu baba bahuze ushobora gutura n'umuntu umuryango ku wundi ukaba utazi uwo yitwa icyo ko ari ugize amahirwe akaba ari uwe wanyu urabona imyambarire yacu itandukanye nabo uhita umumenya muravugana nabyo bitari cyane ntabyo ari byo kuvuga turaza ngo gutaramira iwanyu ntabyo bintu byo kuvuga turaza ngo gusiga abana iwanyu oya mubonana gato gashoboka gake gashoboka ni pari yabahuje ni birthday pari wenda kuba afite abana kubera ko abantu bakuru b'iwacu abakora birthday pari ni hafi ya ntawe reka hano tuzigiye twavuge abantu benshi uzasanga baravuze ku itariki ya mbere z'ukwa mbere abantu ariko nasanze atari mu nzu gusa abantu bo hanze nasanze bose ku ndangamuntu zabo ni iya mbere kwa mbere 31 kwa 12 buriya rero nari buvuka tariki ya mbere y'ukwa mbere ni tariki ya hatari iriya ugasanga nka famiye yose nk'abantu umunani bose ni iya mbere y'ukwa mbere ukabije 31 kwa 12 ubwo rero twe nta mabavuda tugira abenshi niyo umubyeyi akubwiye ngo wavutse uyu mwaka arakubwira ngo ukwezi sinkwibuka niyo akwibutse ukwezi itariki ntaba yize ntitwabarenganya bagiye baca mu tuntu n'utundi dutandukanye amateka yabaye mabi cyane kubona umubyeyi yarabyaye abana barindwi icumi akamenya amabode yabo ipapuro ye byagiye bitakara mu muruko kugendagenda rero nk'uko navugaga abona abantu duhuzwa n'amabode pari ufite abana ama bride shower baby shower ama weddings ni nk'ibyo cyane cyane ibiriyo kuko abantu bari barapfa ibyo byo biduhuza ariko wambika n'ibyo ngibyo usanga bibaye nka rimwe mu mwaka gatatu mu mwaka niko masitete atandukanye rero kubona umuntu ofu ye yagize ni iyo gukiriniga ni iyo kumesera abana ni iyo kubatekera ni iyo kubajyana nabo kureba hanze uko hameze ntabwo tujya tubonana kubona umuntu waguhaye kontenti niba 30 uwo muntu aba yigomwe byinshi cyane. Ubwo wenda ku bijyanye na Uber kuba uri umushoferi umutaxi Uber ubwo cyo ni ikintu kimwe wenda umuntu ashobora kuvuga ati ewana kubona urabona na bana mu Rwanda basigaye bahari aba bagore basigaye bari mu mwuga wo gutwara abantu b'abashoferi rwose batwara na kwasiteri batwara na moto barahari ntabwo ari ikintu cy'igitangaza ariko urumva iyo utwara Uber muri Amerika uburi advanced ari ukunaka n'agafaranga kaba kari hejuru cyane ariko batubwira ko abanyafurika benshi batandukanye cyane cyane abanyarwanda benshi ngo batwara amakamyo ngo amakamyo ngo ni abakire bayatwara ntabwo twabita ngo ni abakire cyane ariko harimo amafaranga kuko niba ufashe iminsi yawe ibiri cyangwa itatu uri mu modoka ugenda ugiye ahantu hamwe urumva ayo mafaranga y'iyo minsi ukoreba bagomba kuyaguha birimo amafaranga ku bantu bashoboye kandi birimo n'impfu nyinshi kuko abantu benshi dusigaye dupfusha bose bapfira muri ariya makamyo rero ariko harimo amafaranga ubona nyine harimo akantu gafatika ku muntu ushoboye kuba yatwara ayo masaha yose iyo minsi yose. Alright Yvonne, impamvu nari nkubajije kujyanye na content ni uko nzi neza ko uri umwe mu bantu nakurikiranye ibyawe nsanga hari ukuntu aka wagerageje gukreatinga zimwe muri contents mbona usa nk'aho uganiriza abantu uhuza abantu mukaganira mugatera story
Ego. babyakiriye gute ndashaka cyane cyane abantu muto muziranye ba hafi iruhande rwabo njya kutangira ibi bintu ntabwo ndi umuntu wa wundi ushoboye kuvuga mu bantu 10 20 30 5 se tutaziranye uta abatanzi bazi ko ndi umuntu ucecetse bazi ko n'umuntu udashobora kuvuga ari nabyo byabatunguye abanzi nabo nkunda kuganira mbese ndi umuntu urimo abantu babiri niko nabyita ndi ku bantu ntaziranye nabo ndi mu bantu benshi ushobora no gutaha utanamenye ngo uriya muntu ejo ubwira imeze gute ndi mu bantu bakeya nabo nzi cyangwa benshi tuziranye nabo bazi ko umuntu uvuga so hari ibintu nagiye mbona ugasanga ari nk'ibintu abantu bakora yitwaje ko yageze inaha hanze ugasanga ibyo bintu ni ibintu bigiye mbese bitaye indangagaciro cyane ku muntu w'umumama cyangwa w'umukobwa cyangwa se n'umupapa mbese byishe ubumuntu ubwo rero ngatekereza niba ntafata itegeko ngo ndishyireho mbe perezida cyangwa se mbe abantu bantu batanga amategeko ariko mfite uburyo nagenda nkabivuga nkoresheje ibikoresho byanjye ubibonye ushaka kubyumva akabyumva utabishaka akabireka ariko nta muntu uvuze ngo namukomerekeje ntabwo nzajya hari ngo mvuge ngo ngo mani bu ngo ntabwo nkunda ukuntu ahagarara ntabwo nkunda ukuntu wabwira abaturanyi no ndagenda nkishyiramo ko ndi kubwira umuntu ariko ntavuze izina rye kuko uzasanga tubwe nk'urugero ibyo nakunze kuyamvuga aho ngaho ugasanga nk'umuntu w'umumama ari muri za 40 imyaka 40 aragenda akambara akantu ubona ko koko gateye isoni yitwaje ngo ni umunyamerika twagezeyo cyangwa se ugasanga imyitwarire mu bana yifuza ko tumwubaha ariko we ntabwo yiyubashye ni gute uzavuga ngo umuntu yagusuzuga kubwira amagambo atameshe kandi n'imyambarire yawe n'imyitwarire yawe bigaragaza mbese ashatse kwitwara nka ba bana bo muri za 18 kandi nawe afite ba bana ba 18 bivuze ngo uri umwe numva ngo wafashe initiative yo gukebura yo gukubita kanyavu bamwe mu banyafurika bagera muri Amerika bagahita batangira kwiamericanizing yes ugasanga mwibagiwe umuco mwibagiwe indangagaciro mwagezeho mutangiye kugenda mwambara impenure mutangiye kugenda mwitwara uko mwishakiye n'imico yindi imwe n'imwe nuko ngo muri contents ukora akenshi ubugaruka kuri cya kindi cy'ubunyafurika ubunyarwanda indangagaciro zo kumenya ko ufite ahantu nako ukomoka ntubwo uri muri icyo gihugu yes urebye neza mu makontent nahereyeho nagenze na barumuna banjye b'abahungu abakobwa barimo cyane cyane nkabigisha n'ururimi kuko usigaye usanga nk'umuntu mukuru ntazi icyongereza n'ikinyarwanda ashaka kukivaho ugasanga nk'ijambo avuze ari muri I know yes you see mbese ibintu byose ya akantu kose umbwiye ya akantu kose umbwiye ya ntari kukumva ntakeneye no kubaza ahubwo ari muri ya yes wamuntu yamara ugenda agombwira uko yari ari kuvuga mbese ashatse kwereka wa muntu ko yumva ariko ntiyumva ariho uzasanga umwana w'imyaka 5 uba mu rugo rurimo ababyeyi baje nari bakuru bakuze umwana atazi ngo umwuko ni iki atazi ngo ikiyiko uramubwira ngo ikiyiko akagenda akazana ibintu byose biri mu gikoni uramubwira ngo genzanire isafuriya se ni iki mfite musaza wanjye muto ni ukiri wacu uramubwira ngo genzanire umwuko akagenda akabwira mama ngo mama ngo ivana ashaka ngo cyakindi gikora umutsima uribaza ni ahubwo aba yanagerageje niba azi n'umutsima basi kubera ko ndabibatiriza njye mfite umwana w'imyaka 2 azi kuvuga ikinyarwanda azi gusuzanya ngo mwiriwe azi kwikiriza abana banjye bose nababyera hano niko nabyita kuko umwe niwe nazanye ariko bose mu majambo 10 afitemo amajambo byibuze 8 y'ikinyarwanda no kwishyura rya bimbaza urumva mbese bigize abantu bagezeyo batafite aho baturuka bashaka kubisibanganya bakabishyira no mu myambarire ku buryo uzajya gusanga ugasanga abantu abangaba ni abanyarwanda ni abakongomani ni ababurake amerika ni abazungu se bikagucanga nyine umuntu ugasanga atakaje identity yiwe kuko si umunyamerika si umunyarwanda si umukongomani si iki na kimwe nyine ni umuntu nibyo ari kuvuga nturi kubyumva ubwo rero ngitangira nk'uko wabirebye natangiye nyine ari nk'izo content nkora ariko bigeze aho
nzagusanga te nari utari kugira abantu benshi kuko urabizi time is money. Niba mfata iminota 30, niba mfata iminota 30 nkavuga ibintu nkora ntabwo nabirebye, nanjye nkeneye ku making money muri byo ndi gukora. Rero ugasanga nta wabirebye. Ndategeza nti niki nakora. Icyo gihe YouTube channel yanjye yitwaga Mugabo Family. Ndangije ndavuga nse ko natagiye kuzana abaturanyi, nkazanamo inshuti, nkazana abantu twiganye, ndakomeza kwita Mugabo Family gute kandi ndi kuvanga abantu batandukanye. Ni gute nahindura nkayita Mugabo TV show? Ahubwo noneho wa muntu ushaka kumpa amateka ye, wa muntu ushaka kumpa love story, wa muntu ushaka kumpa intuza, ushaka kugira inama abandi ariko nkabahurizamo ntibakomeza kuba ari Mugabo Family. Ubona nasanze ari kwiyakira abantu batandukanye bataki family, ariko mu gutangira nashaka kwigisha abantu bo muri famiye yanjye gusa akaba ariyo nkorana nabo. So ni ukuvuga ngo ubu ni muri rusange ni Mugabo TV show, ni ukuvuga ngo abantu bari hano bari kureba X Large bashobora kuba basapotinga Mugabo TV show mukagenda mukareba contents. Twizere ko kandi nawe ushyiraho contents atari bya bindi, kandi akaba ari za contents kabisa z'umwimerere. Ikindi wenda narinjizeho amatsiko, iyo utangiye kugenda ukora utuntu nk'utwo mu 2-3 bakakureba, nibatangira kuvuga ngo Yvonne ubungu batangiye kujya yigira intyoza ari gushaka kutwibutsa, wenda nk'abagutanzeyo cyangwa se nabaje nyuma yawe nibajya bavuga ati ubungu ari kwigira umunyabwenge. Kuko ibyo bintu kenshi na kenshi bituma abantu bagufata ukuntu iyo ushaka kubibutsa ibintu bakagombye kuba bakora. Barabivuga cyane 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 cyane, ariko ku buryo nsigaye njyana muri pari nakwifatira fone kwa kuntu nkorera muri fone kuko nakubwiye ngo uramenye umuntu ari kudufotora ushaka kudushyira kuri YouTube. Mbese bashaka kunyereka ko nabaye undi muntu utandukanye, bambaza amafaranga ukorera ari hehe, wagiye kutugura ku mafaranga ukorera ni gute, ubundi ubitekereza ute, ubundi saha no kuwavuze gutya wagombaga kuvuga gutya, hano kubera ko wakoresha rino jambo wagomba gukoresha rino, kubera ko ushyiramo famiye yawe cyane, abana bawe ntabwo ari ngombwa kujya kuri social media. Mbese nyine buri muntu azatangira kuyobora nk'uko abishaka, kandi njyewe mba ndi umuntu ukuze. Ku myaka yanjye 29 ni umuntu ukuze, ngomba kumenya ibyo mfata n'ibyo ndeka, ngomba kumenya ibyo nshyira muri social media n'ibyo ndekera mu cyumba. Ariko nyine ugasanga bari kwereka ko uri gukabya uri kwinjira ahantu ugomba kuhinjira. Hanyuma se wenda dusubiye inyuma ho gato, wenda Yvonne wowe ubizamo cyane cyane kuri ibi bijyanye n'umuryango no ku bijyanye n'abanyafurika bava muri Afurika bagasa nk'aho bibagirwa aho bavuye, byakujemo gute? Ni ukuza kuri YouTube kugira ngo ukore nka Yvonne, wenda ukebure abantu ni urukundo ufitiye umuco n'indangagaciro, mbese ukuntu byakujemo uwo mutima? Yewe rero nisubiyeho gato nkivuga, ndi umuntu nanjye nari urubyiruko nk'abandi, nambaraga nk'uko bariya bose bambara, bariya bose njya mbona rimwe na rimwe na Leta y'u Rwanda ihana bambaye n'abagasabona ko bamufunze, niko nari meze. Ariko tena nkibaza ko niba nahinduye stati, niba nafashe umwanya wo gushinga urugo cyangwa se nafashe umwanya wo kubyara nkaba nyina w'umuntu runaka, nibaza ko kuba nabyaye mfite inshingano nyinshi cyane. Kuko imigendere yanjye, imivugire yanjye, imyambarire yanjye, imyitwarire muri sosiyete, abana banjye, nubwo bakwiremera ibyabo, simvuze ko ari ababyeyi batabyara abana bazima aribo ari babi, ariko bazagendera byibuze hahandi handi ngendera 90% bazafata bya bindi byo kuri njye duhorana, cyane ko kino gihugu duhorana n'abana, ntabwo abana bacu bajya mu gutembera hanze ngo bajye gukina hanze, ntabwo bagira abana b'abagenzi babo bajya gusura ngo bamareyo babarareyo bagire bate, ni nambara ubusa. Abana banjye bazakura bambara ubusa kandi njye bizageraho ingaruka. Nitwara nabi nkagenda mvuga nabi, mbese ndi wa muntu uvugira hejuru, abana banjye nabo bazaba shoutinga mu bandi bana, bazajya bavugira hejuru. Nimba ndi umuntu urwana, uzasanga umwana yinjiye mu zandi bana bahita batangira kurwana nawe, nkavuga nti none niba umubyeyi ashobora kwambara ubusa afite abana b'imyaka 18-20 ngatangira kubona umwana we w'imyaka 7-8 atangira kujya ahisha imyenda ye agasaba kwambara umwana w'imyaka 2, urumva niba aramugura ikabutura imugeze ku mavi cyangwa hasi ashaka kwambara ka kandi k'umwana w'imyaka 2 kugira ngo kagere hejuru byibuze, niba wamuhaye isengeri arashaka kugira ngo ayipfundike hasi ibe akantu gatoya ku buryo inda yose iri bujye hanze, mbese
umubyimba uri bugaragara uko ateye kandi ni umwana w'imyaka 7 bikagaragara ko nitukomeza gutya ntabwo abana bazamenya kwambara ntabwo abantu bakuru bazaba batambaye ngo umwana ari wambara rero bigatuma binkururira kuvuga ngo niba ndi umubyeyi hari abandi babyeyi batazi ko ibyo bintu biri kwafekta abana ariko ejo bazabigarura batakibigaruye mbese ngashaka kugarura umuco w'iwacu ikinyarwanda cyacu ndi umukongomani niyo navukiye but mvuga ikinyarwanda kuko ku myaka ku mezi yanjye atageze mu 8 twese tuza mu rwanda ku cyo gihe mvuga ikinyarwanda n'igiswahili nta n'icyo nzi gusa ndabyumva biringaniye nakumva uvuze ariko sinagusubiza none abana bacu nibo bamara kumva icyongereza bakakibamo kikaba icyabo ko twagiye tubona nk'abana Nigeria hari abana babo bagiye biga mu mahanga barimo ba Davido n'abandi bakagaruka iwabo bakajya kuhagira neza ko bariho bakorera ibyabo twebwe abana bacu nibakura nabo bazagume mu mahanga kuko batazi iyo baturuka ko ashatse kwigira abantu b'indi gite batazi iyo duturuka nkumva agiye utaza aho ava ntabwo yamenya aho hanjye namusaba Ivone urumva ko wowe uri kureba X Large Ivone afite impanuro nziza cyane impanuro actually nyeka abantu benshi batandukanye bari kureba X Large byaba byiza sometimes tugiye tunabiganiraho ibintu nk'ibi ngibi ni ibintu byiza so kuri byinshi bitandukanye ushobora kuba wagira gutya ukajya kuri YouTube channel yiwe yitwa Ivone TV Mugabo TV show turaza kuyipininga actually hanyuma ku bantu bashobora kuza kujyayo baze kujya kureba bene izi contents ishobora kuba zubaka umuryango zukubaka sosiyete hanyuma ikindi bajya bavuga ngo iyo mugezi iyo ngiyo kwa kundi mu mwara turutse hano ngo kandi ku Bunyafurika ni kajya kabura utuntu tudushya ari twa hato na hato ngo twarabije none se imitima yacu twarabivukanye rega ukugiye ntusiga ujyana nawe wabyibuha wananuka ubundi iyo umuntu umutima we ari mubi nayo watura muri etaje umutima uba nk'uwo wawundi utuye n'ubundi mu nzu yo hasi kuba waba urya neza kuba waba uryama neza kuba waba wisiga utuvuta twiza kuba nta mfite imodoka ntabwo bihindura umuntu uwo ari we amatiko yari ari hariya ni ndayaza usibye ko ibyo mugira amatiko bitandukanye nk'urugero umuntu uri aho ngaho tuvuge wenda aho naturutse mu nkambi ashobora kugira itiku kuko yabonye runaka yambaye umwenda mwiza ariko iwe se ntabwo ari uko kera usanga bashaka kurutana mu mamodoka bashaka kurutana mu mazu meza bashaka kurutana mu kuri akawunti ntabwo twebwe tukirutanwa ngo umuntu yariye neza ngo bisara ko bahora bahasa ibirayi ngo twe turya ibigori no nyine amatiko aranaza ariko uburyo azamo dufite stage ya ubangu ni bya bintu bivuga ngo ubuzima bwabaye promax bwarabuzamuye ntabwo ari bwa bundi ntabwo mutikuranutse tuzatu na hatu ni ugutikurana akawunti ibyimbye bintu ntabwo tuzapfa n'abana ngo abana barunaka ngo bajya ku ishuri mu modoka two tugenda ku ishuri ku maguru ntabwo tuzapfa n'abantu ngo runakahira mu soko rihenze kuko hano byose biraruhahira aho ushaka ahubwo buno nyine uko stage ugezeho esikariye wazamutse ntabwo ushobora gusubira hasi ngo ujye kurwana na ba bantu ibijumba byokeje ahubwo natwe dukwiye turwanira n'abo tungana turi kuri etaje niko nabyita All right. Hanyuma Ivona turi kugenda dusatira umusozo kuko urumva byanze bikunze content zawe abantu bagomba kugenda bareba ni content zibigisha kugaruka ku mwimerere no kugaruka ku Bunyafurika iyo usubiye inyuma ubuzima aho ngaho butandukanye gute n'ubwina cyane cyane imibanire y'abantu muri rusange imiryango n'inshuti y'abavandimwe imibanire urukundo narwo rugenda rukendera ariko ntabwo nabyita ko ari uko wenda tutarufite ahubwo nyine kwa kudahura kwa kutabonana kwa ku urabona aho ngaho umuntu arabyuka akajya kubwira umugenzi ati mwaramutse cyangwa uramuze arabwira mwaramutse hano abazungu duturanye imyaka hafi 5 ntabwo nzi uko bitwa iyo yakabije arakunyira abwira hi hi hello ibintu nk'ibyo cyangwa se wenda yabona hari nk'akantu wenda umwana akoze hanze akakubwira ariko ntabwo amenya ngo yitwa nde so rero na hano kuba ab'iwacu badafite urukundo rwinshi cyane nakwita ngo rwinshi cyane ni uko ntabwo tubonana nk'uko nabivuze mbere ariko barakundana kuko wapfushije urabara gutabara ubukwe baragutwerera iyo bibaye ari n'ahagendwa bajyayo yaba n'indege baratega
urukundo rurahari ugereranije n'umwanya tuba dufite ukungana urukundo Alright. rurahari nk'uko naho ngaho nubwo naho hari ukuntu byoroshyemo gake ariko naho hari abantu usanga nabo badakundana rero bisa naho bijya kungana Alright. So urumva icyo ngicyo cyongine byonze bikunze uko muzirikana cyangwa se uko mwagiye yo mukazirikana ko mufite aba bandi mwe nubwo mwaba mutumvikana ariko ka kantu ko gutabarana gahari gutabarana gufashanya kwitabira ibirori bitandukanye bibahuza ni ibintu byiza cyane ubwo na bya bindi bijyanye n'umuco ujye ukomeza ubibigishe bakomeze babizingatiye ubwo ndumva turi buze kuza gupininga Mugabo TV show niyo channel ya Yvonne kugira ngo mukomeze mukurikirane byinshi bitandukanye hanyuma Yvonne ibyo tuganiriye ni byiza numva wenda niba nagihindutse twazongera tugakora n'ikindi kiganiro nyuma ho gatoya y'iki ngiki hanyuma wenda turaza kuza kureba comments z'ikintu abantu bari butubaze cyane cyane iyo ngiyo uzajya no dukorera content zimwe na zimwe utembere Dallas utwereke Dallas dore inyubako ndende muri Dallas dore street za Dallas kuni zikoze dore quartier n'urugero ukavuga uti nimba ku bantu batuye Kigali abantu bazi Nyarutarama dore quartier imeze nka Nyarutarama cyangwa se dore quartier dufata nka Kimironko dore quartier dufata nka Nyamirambo ibintu nk'ibyo ngibi tuba dufite amatsiko yo kubibona Oh ya ibyo bintu ndi kubyigaho hari nizo natangiye gufata kuva ejo hashize ari zo natangiye gufata ibyo bintu ni byiza turanabifite ku bantu n'abari butere comment barabizi ku bantu bafite imihanda Dallas n'aba mbere amazu maremare n'ibisanzwe downtown aho no mu duce gusa ntabwo amazu maremare abatuwemo kenshi abari amahoteli abari amasoko abari ibiro bikuru akenshi abari amaresitora so nzabereka byinshi imihanda amazu meza arahari hari inzu ugera nawe ukararama ukavuga ati inzu nagiye tutanayegera so ibintu byinshi birahari ku bintu byatwa tuvuzeho byerekeranye na comment abantu mumbabarire mukigikire mutabare mudushigikire guys iyo umuntu ashyizeho comment akavuga ngo hano wabeshye cyangwa se wavuze ukuri cyangwa se wakoze neza niba ari ikintu cya mbere gitera imbaraga ndi mushyashya muri ibintu ariko mbikunda kubi nkunda iyo umuntu ambwiye ngo hano watubeshye cyangwa se hano wavuze nabi cyangwa se ibintu wavuze ntabwo ariko bivugwa gutya ndabikunda cyane ni ibintu nakoze nta muntu bimpatiye ni ibintu nakoze bimvuye ku mutima kumpa feedback mukandika ko mundi nyuma nicyo kintu cya mbere gituma numva akanyamuneza bituma menya ko hari n'abantu bari kubireba ko wenda byo ndi gukora hari ikintu kizavamo so rero murebe uko mutugenza nuko tuzaba ibyo gushyigikira nk'uko nawe ushyigikira umuco nyarwanda ugashyigikira indangagaciro ndetse yagushyigikira kuza bakareba ibikorwa byawe bashobora kuza kureba kino kiganiro mugerageze muhitemo switchinga kuri comment hano turaza gupininga channel yiwe mu switchinge murebeho bimwe mu migando akora mumbwire ibyo gukosora nibyo yakagombye gukora kugira ngo bibe byiza mu batubaze nibyo bashaka ko tuzavuga utaha batubaze nibyo bafite amatsiko ikindi kandi guys nk'uko uvuga ngo nkunda Michael Jackson nk'uko uvuga nkunda Nicki Minaj nk'uko uvuga ngukunda Kardashian family nk'uko uvuga ngukunda Rick Ross ukunda n'umuvandimwe wa ntabwo uzakunda umuntu wo hanze utarakunda uwo mu nzu cyane bayavuga ngo ijya kurisha ihera ku rugo yes mfara weekend kumwe mu kiganiro kumukumva ati kurakaje ariko hindura niwe munsi nabuze wenda ku wenda ku migezi wenda minini ku isi ushobora no kuramo utuntu tw'inyigo cyatera ku banyeshuri hari migezi wenda navuze hari ibiki hari aba ocean njye nkora ku bintu bitandukanye gusa ubu ndi gukora nk'umunyamakuru ikindi ku muntu aho ushaka kugira ibintu amfasha byo kumpa nk'inkuru runaka mfite undi munyamakuru mushyashya witwa Danson Romeo araho mu Rwanda ari Kigali muraza kubona n'ibiganiro nka bitanu bya nyuma ni ibyo ndi kuyashyiraho kuri muri Amerika mudushyigikire mushyigikire Extra TV ni TV natangiye kureba kuva nagera muri Amerika yamfashe mu bihe nabaga mfite uduhinja mu bihe nabaga ndi mu rugo nta kazi turishimye kabisa kureba yakamukunda abantu twaturukanye ibyumba yakamuramuzi aha ntahantu mwamukuru sibyo kuri Extra TV kabisa Yvonne reka tukubwire tuti asante sana ukomeze ugire ibihe byiza kandi kuraje cyane abanyarwanda ndabizi barashyigikira na bari muri diaspora n'ahandi hose ubwo imana iguhe umugisha kandi kuraje
Murakoze cyane, namwe mugire ibihe byiza, ndabakunda cyane. Bye bye.